None se koko Shakira mwapfuye yuko wabaye umutinganyi? Twapfuye yuko nabaye umutinganyi. None se biraryoha mu nnyo nyine ni sawa? Azakubwire wewe wabi wewe wabikugize. Jema shakubaza. Oya jema shakubaza abantu umutinganyi asatimana. What the fuck? Ngabasutse ngaba ibi byadutse nabyo ni iby'i Rwanda cyangwa ni iby'i Buzungu ariko siko vuba ndashaje koko. Oya se ntabwo twe twatandukanyije n'amatiku, ni uko uyu umwe yari afite inzira ziwe ashaka guca mu nundi afite ziwe gitahuje, rero buri wese ari kumuhumuriza iwe kandi kuba tutandukanye si tubaye abanzi ntabwo bizabona ubu tuzongera kubabona muri kumwe bigoranye ku bw'akazi ariko nabwo soft made it umva nkubwire nkunda soft made it. I love you from the bottom of my heart all the way from Rwanda to Niger ndumva nkunda soft made it sumuzi nagende baba nabakira ku mutima nso muri Nigeria mu baranda mu fan kuvuga nabi abo ni njye influencer babo babazi rero nyine muvuge neza wizanga akabare ntacyo twaje abo ni njye ubakuriye hariya barabizi. Urumva rero cyakiti icyo ugomba gukora, ugomba gusubirayo ugasaba Benda imbabazi kubera niwe yakuzanye ino mihanda arakuzimya. Umva rero ikibazo ugiye urarangiye wowe ndumva cyari ikibazo mu gihe umuntu yanzanye imihanda sinshobore kuyigendamo neza nk'uwayinshyizeho mu gihe nyizanye ubona ko kandi bakayinzamo kuko nawe babonye nshoboye kuyizamo ngo ukavuga ngo reka banyorohereze inzira nanjye nkayinjiramo neza I'm capable enough niko se we gira utya urakoze ariko umva I'm capable enough to follow my lead. Rero I think amuntu nge ndipendinga ku mana inshoboza byose naho ubundi wapi nandeze iyo umuntu yakuzanye muri ino mihanda umwihunyiyeho ikintu kikubaho urazima. Iyo umuntu yakuzanye imihanda uramwapreshetinga ariko apana kuvuga ngo ugiye kumugenderaho ngo reka nkore ikintu kikubaho kanzanye ahari ikintu kikubaho man I'm forever grateful urumva uravuze ngo ugiye kumugira umwanzi ngo muzajya muhuzwa n'akazi nani ubwo ni ubwanzi cyane ukumenya limite zanjye nawe akagira iziwe nta bwanzi bumwe aho ngaho sawa mba nkubwire du guhamagaye ikanga guhamagaye dumba guhamagaye ikanga Shakira karame ndakureba nkakwibwira nyamara Shakira subirayo kwa Benda usaba imbabazi. Ndamuka mpfuye nyine noneho bamaze kwiheba ariko muzamenye yuko nziza element amaraso yanjye muzamenye yuko element yanze kuza kundeba n'impfu muzabibaze element pe ko namuhagiye aza kugiye gushyira andi muri Kigali. Ikibazo ufite cy'uko ibishobora kukugiraho ingaruka? Nakubwiye ko nibingiraho ingaruka ari element nzaba nziza. Subirayo usabe imbabazi. Umva nkubwire ngo Shakira wa mbwa we sha nawe uri iyindi njye nangana abanzamurira isukari mujye mumbabarira sinjya nukana ariko umuntu abanzamurira isukari pe Shakira wa mbwa we mbwa se yarandemye ubwo nande mbwa se wuri kuko nzi ko dusuke mutuke biza komeye. Oya mani bajya bagabanya icyambere nawe gihe yavuga ko Imana yatumye ishusho yayo akazanuka ubwo turi kimwe ubwo niba nutse nawe aritutse muhibye ugatandukana ukitandukanya nanjye ubwo se duturuka ku Mana zitandukanye cyane n'Imana wa mbwa wayindiwe Sabena nta mugore wari ufite yari yarashatse se aracyifitiye mani ubushinzi rero nibwo wazanye kwa Benda ukibaza ngo muraza kuzana
Shakira. I guys, God have mercy upon us. Yeah, you're gonna go to some kundit, but a kundi monitor. What is a Hindu job? Chinikugu, you mean, and hunger. I don't know. See me, it's an amukundi. You're a mukundi. You mean, when I just want to pull the mukundi, I reckon the mukundi. I reckon in a non able to check a cheek for you. Bananibi Rayahan. We call it baby. Na ni chiza ba kuikora ni miti ni wa ifata. Yes we, inda ya mbaya. Gishi bivyo se nu yungu yuni we. Mbogundi story. Muza ate kuru benda, yuri mubutite guvuti inga. Pero gara mushutse. Sinzi kuno, bagiye muri patini na hano nyine. Hari y'abandi bantu nyine kwa je nyine za systeme nyine z'abatinganyi baramumena nyine umurezi nyine noneho hari hashize n'indi minsi n'ubundi akitwara neza kuri Shakira. Shakira ni ukunda Benda. Shakira ni nayo wubatse Benda nyine amwubakira platform. Ntago Benda ariwe wubatse Shakira, niba kanabeshye. Noneho Shakira biramurakaza, amenya n'utundi dukuru twose. Urumva umuntu wagiye muri biriya bintu ntabivamo. Umutipe yaza nyine akabona umutipe yahindutse nyine yari hebye, amubaza uko byagenze yanga kumubwira. Shakira amenya story yose uko yagenze nyine. Shakira aravuga rero ntabwo nabana n'umuntu ukora ibintu bibiri, ujya mu butinganyi ubana nanjye nanone. Kandi Shakira ikindi kintu ni wa mukobwa utari ikirara, yakora nagarura ni nko kuvuga ngo mu buzima we guhiga. Avuga rero njye ntago nabona n'ubundi ndi kwingingira urukundo cyangwa ndi kwereka ko mukeneye we. Amaze kurangira nyine amaze kujya mu mico n'ibimeze kuriya, ahita akatira ishyano ry'umuhungu. Uriya mutipe yari ihebye, ataza no kwishyiraho birayo ngo kuba singo n'ibihe byose. Uri wawe ujya umufata gutya muri ahantu muri stade mwigendera gutya. Seri wawe umujya umufata gutya. Seri wawe wari wamujyana muri stade mwambaye ibintu bimwe. Abantu badafite aba girlfriend ndabasukumije. Seri wawe ajya gufata gutya muri stade mwambaye ibintu bimwe. Wagiye gari ugiye kuri gori. Reka mbacure umugani w'ikinyarwanda. Njya nkunda kwikorera utuntu nyine nkaba nafashe risike yanjye nkavuga nti nimushake munyice. Nimuzabona rero umuntu amiragura ibibuto bya avoka, muzamenye ko yiringiye wanyuma he. Urumva
hari ukuntu ubundi umuntu ntago yamira ikibutuye nibaze ko ninka igihe kenya kugira ngo hehe murakoze biyumvikanye byukuri ibazo kimize bunguri noneho ubwo wize uko aho kiri buce cyo umuntu nagifagira pe Mba bashwe no gusanga melody utekereza umuntu wo mutagira igifuge basha gusya ibintu yambize Oya hari ibintu buriya bidas igifu kitasya iyo mvugo se ntabize ngo ibyo se igifu kirabisya eh ari ibintu igifu kidasya namagamba birimo buriya buri igifu mu gitandukanye n'icyuma gisya Gisya bifatika iwacu kanombe habaga icyuma gisya cyo kwa muzindutse baje kabantu magushesha nk'udusaka agenda muzindutse rwose n'uburo agahita busya gahita gukubitira mu kantu kawe kagafuka ugata abantu bakora ku cyuma gisya sintekereza ko bari ubugashya wera bahura nabwo bahura nabwo ubuzima bwabo ubwo urabahumeka hari indirimbo ya Bruce Melody wabuze Bruce Melody se Bruce Melody naga na muririmba urari hasi yanjye eh kisize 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 yavuga ngo ndakubera yiti ndakufasha sisi sombe sombe sana jombe sombe sana ase reka twibyinire ibyabana reka kwibyinire ibyabana ebt foyo fasha nange dinana hari kibazo ugirana na Bruce Melody ndagifi kimeze gute cyo kunyiyemeraho yakwiyemeyeho yego ubuhe buryo bwo kuvuga ngo dukora n'indirimbo nkuko twabitangiye akambwira ngo ndaguha amafaranga cyo kibazo yawe turarangije bizakemuka gute kawa biramanuka bizakemuka gute n'ukuvuga n'ukwiyunganye n'ukwiyunga nasa kwiyunga bizasaba indirimbo cyangwa bizasaba kubyumva bikagira ngo ngiye nkundana na melody yose imana yabiremye natwe bizatugeraho mu izina rya Yesu ubwo bugambo bwawe nakintu buzamara ewavumu w'imana yahaye umugisha ewavumu w'imana itavubi ewavumu ubundi aka kanyashi niko mwese muri gupfa cyababwira ikivamo kugenda ndashimye Voy a sin novio pa' jugar, jugué en tanta cruzilla.